Jacques, ubusambanyi buragutunze? Burantunze, butunze n'abandi. None se ubundi ubarizwa? Njyewe mbarizwa muri clique z'abajama. Abajama mwana. Bitavuze ko abo bajama bandongora. Ngo hatazagira iki? Bazagiye muswera wa nyirange kurongora. Yesu we, ubwo baba Oya, sibaho, barakurongora. Niba bandongora n'icyanjye do nzakibaho. Ngo iki? Kuki se iki ubaye iki wowe? Jack, ubundi wajya unyuzamo ukanabima. Bime. Ii, uzi ko umutipe ushobora kukimuhata kikamutera ivutu? N'ubundi nsigaye ngira ubugugu, nsigaye nimana. None se dore imvubu we, ko wari ugiye kuntuma kuri Bruce Melody, nawe kugenda nkamubwira ngo iki? Ukamubwira ko mukunda, ko nashize, nkabura aho mbihera. Baby, baby, baby. Bwa mbere urya mayoneze se wumvaga bimeze bite? Umva, njyewe numvaga ari ibintu ntazi, ni ukuri bimeze nk'ibivuta. Dore imvubu, Joyeuse ngaragushaka, uzajya kumureba akubwire. Ntacyo nzajya kureba muri nyina. Uzamubwira ati Vava nta gahunda afite yo kujya kumurika muri nyoko. Dore ngo gutega duciringe, kuba yaratutse mama we ntabwo bivuze ko waza kumutuka igitutsi kingana gutya. Nyine iriya mbwakazi igituka Varatina yo kunukira umubyeyi. None se Matsiko, wowe nicyo usaba Abanyarwanda? Nibareke kunuka. Kubera iki uri gusaba ko bareka kugutuka? Ko nta cyaha nakoze. None se siwe washatse gufata ku muswagege? Ntago ari umwana afashe ku ngufu. Ewe sha, ndabona challenge y'uyu munsi nyishoje, ndi muri comment za Gakuba. 90 iragusoneraho, wowe uri muri comment, ukomenta iki kanyuko? Niko mukozi w'ima, ngo hari igihe iki? Hari igihe isi kujugunya ahantu. Kumbe. Kumbe ikakujugunya mu biganza by'Imana. Kugira ngo? Kugira ngo amasezerano y'ibyo wavuganye n'Imana bizasohora. None se wowe n'iryo torero mufite iki? Dufite ahantu abantu bakwigaho udahari. Reka reka, nta hantu mwanyigaho n'ahari, buri gihe cyose mba mpari. Hari abantu bakwizeho udahari. Ende mumenye uwo muntu ni Gasongo, ubundi si yanyizeho ryari? Hari iminsi yakwizeho udahari. Bivuze ko hari abantu bari kutwigaho. Hari abantu bari kutwigaho rata. Ariko? Ariko nibahumure, wazindukiye imbere y'Imana. Mukozi w'ima, reka tubashwaze. Yo! Ariko ko mbona bafite umuvuduko udasanzwe? Nibashake bagende gakeya, aho waje birarenze. Hanyuma ubu dufite iki? Dufite abantu usinzira gato bagatega amatwi. Umwana agakora iki? Mwana karota akaza akababwira, akagira ngo ni bene se. None ubwo urumva ugiye gukora iki? Ndumva ngiye kuvuga Imana bigacaho byagaciro. Oh, yivuge nanjye ndagushyigikiye, kata patisi timini. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. So murakoze kuba murangije kureba iyi challenge. Rero ikintu nagira ngo mbabwire, nagira ngo mugende, dore nafunguye channel, nagira ngo mugende kuri iyi channel mukande subscribe, ni David Challenge, n'aka gasitika kariho ubona ko guseka, mugende mume subscribe rwose, nanjye ndabakunda, murakoze. Niko Kanyonga, amasengesho akora iki? Amasengesho akwita Satani, urimo Satani. Kandi Kanyonga, nzagukorera umenye usigare nta na rimwe ufite. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu. None se ubundi ni iki gikubita Satani? Amagambo yanjye nayo akubita Satani, kuko urimo Satani sha. Ntabwo ari gusa, ahubwo hari ayimize, ni nacyo gituma indimi. None nicyo ushaka kumbaza? Imana ibaho? Ibaho. Aha. Yesu yabayeho? Abaho. Aha. Muhammad yabayeho? Abaho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niko hanyuma nkashaka kubaza. Kuki utamubajije kuri Satani? Satani yari igiki imbere y'Imana? None se wateze amatwi? Ntega amatwi kugira ngo numve Satani. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Umbwiye iki? Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power. Wibaha? Ibaha imbaraga. Ubwo se ari wowe na Satani waremwe mbere ninde? Ngo ngwiki? Ari wowe na Satani waremwe mbere ninde? Ari njye na Satani? Uwaremwe mbere ninde? Imbesire yaremwe mbere, ariko igihe ariko sha. None se Satani we ninde? Satani ni inyana y'imbwa. None se wowe ushobora kutwibutsaho gato kuri la filozofi? Filozofi twaganiyeho. Turashize none. Ngwinyi? Filozofe. Data, komeza. Kanyonga, aho ratowe mukosore. Filozofe. Ako shangiye cyakanyumye mbona kimeze nk'igicucu. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Kuba mvuze ibyo ngo ntaki? Nta bwoba ufite. Ariko se busha, nkaho bubona ijuru uzarijyamo? Ijuru no kwa Shitani nshaka nzajyayo, byose si ubushake bwanjye. Ngo byose ni ubushake bwawe? Byose ni aho uzashaka nzajyaho, ninshaka hose sinzahajya. Itafu, ngo nihe ndirimbo y'abadiverati ijya igukoma? Imana izaduha abagore beza twirongorere. Nzovu, kutamufasha. Isi iraryoshye we, kora, isi iraryoshye we. Sabi, tubwire nk'umukobwa waba waragutenda uba mu buzima bwawe. Umukobwa wa mbere wanteye indobo? Ni uwuhe? Ntabwo ndamuvuga izina, ariko nawe yiteye umwaku. Yitewe umwaka gute? Uzi ukuntu buriya yandiriye amafaranga? Uzi amafaranga aganje rwose nari naramuhaye? Ariko tinyuka, nako tekereza. Ntekereza iki se? Ubu sindi gutekereza. Umuntu nahaye biswi ya 50 turi kwiga mu wa kabiri. Iriya biswi irambabazaga ye mukobwa, ntaho nkuvuze izina, ariko biswi naguhaye kiriya gihe turi kwiga. Irankomeretsaga cyane. Urayibuka ukumva bigenze gute? Ndari nayibukaga nkumva agahinda karanyishe. Ariko ukomye ko Purizi niwe mukobwa wenyine wagukuye amafaranga. Niwe mukobwa wankuye. Uvuga ngo iki? Uvuge ntiyaragajanye. Wari wayakuye se ayo mafaranga ku buryo akubabaza bigeza? Muri weekend nashaka gushaka ibyuma. Mu ibanga rimeze rite? Mu ibanga rikomeye. Yego. Nkabigurisha. Hanyuma ibyuma byanje nabigurishije. Ubwo wumva umeze ute? Nimereye neza. Ubwo usigaza angahe? Nsigaza 50. Ubwo uhita uyakoresha iki? Ngura biswi ndayirarana mu mufuka w'ipantaro. Ndavuga ni biswi ndayimuha. Ehe. Ndagenda ngeze ku ishuri mbura uko nyimuha. Cunga turangije kurya turi koza ibikoresho. Ntamwiyegezwa ndakamupfurika. Ubwo umubwira ngo iki? Ndamubwira nti ugire umunsi mwiza. Yego. Shasa ihangane. Aco najane akataramagana bajaga ku isoko. Niko Samsung ikindi wendaga kwibariza Chita ngo ni iki? Ikindi nendaga kwibariza Chita kuko hano turi kwa Chita Magic TV. Yego. Umuntu iyo ari mu kiganiro agakenera nko kujya kwihagarika mu murushya akagenda. Nta kibazo. Ni murakoze.